neza meze mute nize ko meze neza nange meze neza so uyu munsi rero dutangiranye tujye gisenyi uyu ni umunsi wa mbere w'icyumweru ni umunsi wa mbere w'ukwezi sorry uyu ni umunsi wa mbere w'ukwezi you guys uyu ku kwezi niko kwezi nkunda mu buzima niko kwezi kumugisha mu buzima bwanjye bwose hari niko nabyita kuko niko kwezi kumbera kwiza niko kwezi navutsemo niko kwezi manage uko kwezi kurima ibintu byinshi nago mwabyumva so rero twaciye twabanje guca kwa nyirangrama of course abantu bose nko mubizi niho hantu babanza guca so rero twe tugiye ahantu bita ngo mu gikuyu mana ya sinzi neza gusa aho hantu twe tugiye ni heza pe na hantu nyine bona ukabona u Rwanda ukavuga ati kabisa u Rwanda ni icyatsi you guys nimbabwira ngo u Rwanda rufite ibiduzengurutswe n'ibiti u Rwanda ni green ntabwo abantu baba babeshya pe mumbabare mundebere hano hantu njye narageze ndumirwa birandenga ndavuga se aha ni mu Rwanda usukagira ngo nyine nagomba mu gihugu kuko aha hantu pe njye nubwa mbere narimo abonye nubwa mbere narimo ageze so narageze rero mbona ni heza twe tugiye kureba nk'abaduhayemo gift tugiye kuyireba rero tugiye kuyisura you guys ahantu ni heza mu buzima narahakunze ravuze tubaza kwituranira n'isi ahantu zituye pe zituye ahantu heza hari umwuka mwiza ahantu hari ibiti mana wesha nyine ariko harakonja nyine ku muntu utakunda ubukonje nyine ntabwo yayishimira ariko ubonye view ihari n'ibindi bindi so aha ngaha rero byo byananiye kwinjiramo bari kunkurura byanze byananiye pe avuga ati okay wowe ca munsi kuko guca hejuru si wabishobora so nuko rero tujya kureba inka ngiyi inka baduhaye you guys mujye mwiga kubana ni byiza kubana sumba bwire ngo iki nyine kubana n'abantu ni byiza kandi mwige kugira umutima wo kubana n'abantu kuruta kuba mwenyine so rero iyi nka rero twayise Colombe inka twayise Colombe si ifite akazina keza so rero twamaze kureba iyi nka turangije tuhita tumanuka tuvuga katujye igisenyi urumva twe turi ntabwo twuhiye igisenyi exact neza nibahita ngo mu gikuyu ni sinzi niba ari mu gikuyu ngo urenze mu byangabo ya urenze mu byangabo so rero twese tugiye isenyi tujya kurya ifi yaho kuko ifi y'igisenyi abantu mwese murayizi ibiryoshye gusa baduhaye agafi gato pe nabonaga kari agafi ari gato mu by'ukuri mba mubaza naba ajya guparika sare oya andabiri yose chicken na beef zose ni kimwe wose ni bitatu umugati wose yes okay de duhumwe twumva bitatu ugomba hitu ni nashaka beef chicken de bitatu iyi ni beef de nakandi kamwe ka chicken soriranga twabanje guca muri Simba turahaha tugura n'uyu mugati waruryoshye pe so nese njya gukoresha mu mutwe njya kudifiza iyi niyo gift ya mbere nakiriye anniversary yanjye kuva yatangira so guys dutangiranye anniversary yanjye iki ni anniversary yanjye izamara 1 week one week ndi gucelebra my birthday so muri icyo cyumweru make sure ko uzanyoheje gifts thank you it's my birthday yeah it's my birthday yeah it's my birthday
So uyu munsi rero twe tugiye boho niho nagiye n'inshuti zanjye niho twaserebye anniversary yanjye. Uyu munsi wari muremure pe, wabaye umunsi muremure. You guys, abantu bagiye bavuga ku ikanzu yanjye bivugaho ibintu byinshi, umuntu yambara bitewe n'aho agiye, ntabwo akambara nabi ari ukugine, ntabwo avuga ngo umuntu yambaye nabi utazi aho agiye. Mbere na mbere ubanza umenye se umuntu imyenda yambaye agiye hehe, hanyuma numara kumenya aho yari agiye ubone kuvuga ngo uyu muntu yambaye nabi. Ako mu gihe utazi wenda ngo uyu muntu yari agiye hehe, uyu mucajinga ngo uvuge ngo yambaye nabi, ngo sinzi ngo yambaye ubusa, ngo sinzi ngo yagize ute, ntago wowe ugiye ku mazi wakambara iki, wakambara ikoboyi. Banza mbere na mbere umenye ngo uyu muntu agiye kuki yambaye gutya, hanyuma numara kubimenya ubone ku mujajinga wivugire ibyo ushaka. Ariko ntabwo aba ari byo, si byo katari na byiza kujajinga umuntu. Kandi muri video y'ubutana rero babwiye ndabwiye ati ntukabone umuntu ngo uhite umujajinga, umvuga ati umuntu bitewe n'uko mubonye ni iki ngiki ameze atya ngateye uko, ntabwo uba umuzi. Kumubona just ahita cyangwa ukamubona atambuka kuri social media siwe, ntabwo bisobanuye kuba umuzi pe, ntabwo uba umuzi. Habe namba ubumuzi nyine gutyo umubona kuri social media aza kunaga ubumuzi mu buzima bwe bwa buri munsi, uko abayeho, uko ameze. So rero mwige kutajajinga abantu, mwige gukura mukurishe ubwonko bwanyu, mwige kubukoresha abantu bagira iyo mentalite yo kubona umuntu mukamujajinga. Mutangire mwige gukura mumenye ko tugeze 2025. You guys, ntabwo tugifite nyine mentalite ya 2024. Niba ugifite mentalite ya 2024, ako si ubwo ni 2024, ni mentalite ya 2000. Iyo muri za 2000, u Rwanda rumaze gutera imbere ku buryo aho tugeza umuntu akaba yareba ibimureba kuruta kureba iby'abandi, akabyita kuruta ibibazo by'afite. So ibyo rero tubyihorere, nta n'impamvu yo kubitindaho. Aha rero bari banzaniye keke, you guys, baranunguye, ntabwo nari nzi ko bagiye kuyizana. Tujyanye n'inshuti zanjye twese dusohokanye. So in your outfit, nari nambaye nibyo njya mbabwira umuntu yambara bitewe n'ahagiye. So nanjye bitewe n'aho nari ngiye, so in your outfit nari nambaye. You guys, ndi gukora voiceover mbyutse pe, ndabyutse ubutiri mu gitondo. Ibi bintu niba byoroshye pe. Guys, you call it a waxing. But they were traveling up with that tattoo. Thank you.
So guys, we're going to waxing. Waxing kuni jana. You guys waxing that jana. Waxing kuni jana. I'm going to come to your house and I'll pay. We're going to end up with Zasara. We're going to leave. Hey, waxing jana. Oh God. So guys, now vlog yanjye irangiriye muri kikageza mu kumana kumugisha kandi please mugende kandi subscribe unayilikinge unayisharinge utere na comment.